Nta mijugujugu tutaraterwa n'isi yose rimwe na rimwe n'isi yose kadutera imijugujugu kadufata indi tukayizibukira iyo ibyo bimaze guhita ntabwo twakwiye kuba tubyibagirwa ahubwo kuya kuba tubivanamo imbaraga n'isomo ryatuma dutera imbere ndetse tukanihuta kurusha tugana aho dushaka kujya iteka wima umwanzi icyo ashaka kugeraho niyo mpamvu muri biriya byose ntidukwiye kuta igihe byinshi tunyuzemo twatakaje abantu batagira umubare nta na rimwe tukaba dukwiye kwihanganira icyatumye tubatakaza kugira ngo bitazasubira